Muraho neza nanone, ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku bimenyetso bishobora gutuma umugore yibeshya ko atwite. Birashoboka ko rero nawe waba warigeze kwibeshya ko utwite, cyangwa se akaba ari ibimenyetso n'ubu wibonaho bigatuma ukeka ko utwite ariko ari ukwibeshya. Birashoboka rero cyane. Niyo mpamvu nateguriye ino video kugira ngo turebere hamwe ibyo bimenyetso bishobora gutuma wibeshya ko utwite nyamara udatwite, kugira ngo nubibona utazibeshya ko utwite, bigatuma wenda witegura nk'aho utwite cyangwa se ugahangayika wenda kubera batwite bitari byateguwe. Utwite rero nk'uko tubizi nyine ni igihe cy'ingenzi ku muryango cyangwa se no ku mubyeyi. Iyo bikozwe umuntu arimariye cyangwa se wenda hari n'ababa bari barabuze urubyaro. Aha rero niyo mpamvu tuba dukeneye ko umuntu amenya ibimenyetso bishobora kumwereka ko atwite, ndetse nishobora kumwereka ko ashobora kuba adatwite. Rero ibimenyetso bigize bishobora gutuma wibeshya ko utwite nyamara udatwite. Ni kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo mukomeze kuzajya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya tubashyiraho ku gihe. Buriya rero nyine akenshi bigiye bibaho ko umugore ashobora gukeka ko atwite bitewe n'ibimenyetso ibonaho bisa n'ibiranga umubyeyi utwite. Ndetse n'abandi bantu bakaba babibona bagakeka ko utwite nyamara ugasanga arimo kwibeshya. Mu by'ukuri nyine ibyo bimenyetso biba ari ukwibeshya. Impamvu rero zitera umugore kugira ibimenyetso by'utwite, impuguke zitandukanye mu buzima bw'imyororokere y'umugore zemeza ko umugore ashobora kugira ibimenyetso ndetse n'imihindagurikire y'umubiri nk'umugore utwite abandi akabyibeshyaho cyane cyane. Bakabyesha ko atwite nyamara adatwite, ariko cyane cyane nk'ababa barabuze urubyaro birumvikana cyane, nibo bashobora kugira ibimenyetso abantu bamubona bakishima ati byakunze, ariko mu by'ukuri atari byo. Ibyo bimenyetso byo tugiye kurebera hamwe kugira ngo nibikubaho utazibeshya. Icya mbere hari ukubura imihango. Kuri imihango nyine ni kimwe mu biza ku isonga umugore ashobora kwishyiramo ko atwite, kuko umugore ashobora kubura imihango mu gihe runaka ariko akaba adatwite. Akenshi ni uko tubizi umugore cyangwa se umubyeyi uje kwa muganga avuga ko atawe amaze igihe atabona imihango cyangwa irengeje ukwezi, nkatwe nka muganga nyine dukeka ko atwite. N'abandi wabibwira bahita bajya kutwita, ariko hari igihe ushobora kubaho udatwite. Icya kabiri hari ukubyimba inda bya hato na hato, nabyo bituma umugore akeka ko ashobora kuba atwite, kandi wenda byatewe n'uburwayi buri mu myanya myibarukiro y'imbere nk'ibyimbo byo kumura cyangwa se ikaba ari imisemburo ye idakora neza ikamubyimba inda nk'utwite. Inda ikabyimba nk'utwite kubera yenda ibyuma byo kuri nyababyeyi cyangwa se imisemburo idakora neza. Rero nibikubaho tasi najya bikubona ntibagakeka ko utwite, kuko bishobora kuba umuntu adatwite. Icya gatatu hari ubwo kandi usanga umugore yibonaho ibimenyetso nk'iby'umugore utwite bitewe n'uko ingobyi umwana akuriramo yiremye nabi, maze akazamo imeze nk'amagi, bigakora ikimeze nk'ikirundo mu mura, maze umugore agatangira kugira ibimenyetso byose biranga umugore utwite, kuko inda ye iraguka cyane, agacika intege, akabyimba ibirenge, ndetse agahorana n'isesemi. Ibi ni byo bita inda y'urubura. Ibi inda y'urubura rero bishobora kuba rwose umuntu inda ye ikakura imbere, ukabona inda yaje imbere rwose nk'umugore utwite, ariko mu by'ukuri atwite inda y'urubura. Ino ni inda mbi cyane, bigomba kuvurwa kuko itavuye neza ishobora no kuvamo kanseri. Rero ibi byose bishobora kukubaho kwibeshya kuko utwite ariko udatwite. Icya kane bishobora kandi kuba ari ikibazo cy'imikorere mibi y'imisemburo ya kigore. Iyi misemburo ya kigore ishobora kumutera ikibazo cyo kutabyara burundu kuko atigeze yegera abaganga ngo bamufashe kuyisubiza ku murongo. Kugira ngo nyine birumvikana kuyisubiza ku murongo no kugira ngo ya misemburo ibashe gukora neza. Umugore wibonye ibi bimenyetso akagira ngo aratwite, aba agomba kujya kwipimisha bagasuzuma ko iyo nda irimo kuko cyangwa se bakamenya niba nta bundi burwayi bubyihishe inyuma, kuko iyo ubyihereranye bishobora kuvamo ikibazo cy'ubuzima gikomeye birimo nko kurwara kanseri y'umura, cyane cyane umuntu ufite ikibazo cy'amagi yiremye mu mura, biriya bita inda y'urubura. Birumvikana none uretse izi ngaruka zigera ku buzima bw'umugore wibeshye ko atwite ntajye kwipimisha, usanga binateza amakimbirane mu muryango y'umugore yamaze kwemeza ko atwite nyuma bikagaragara ko kwari ukwibeshya, cyangwa se nawe agatangira kumva ko bamuroze
ndikanga kuvuka, ikaba yarabaye urutare kandi wenda yanda ntayigeze igera mu bwose. Hariho n'impamvu tuba tugomba kwitwara nyine, niba ibimenyetso byonyine tumaze kuvuga ruguru, ukagira amakenga ukajya kwa muganga, muganga agakora tese de grossesse ndetse akakunyuza no muri ekogarafi akareba koko nimba iyo nda irimo, kuko burinda iri muri ekogarafi rwose iyo muganga ayibonye iba irimo cyekanje ibindi bibazo nyine ikavamo, ariko muganga ayibonye kuri ekogarafi inda iba irimo ijana ku ijana. Ibindi bimenyetso bigize inda kuvangwa, inda yabyimbye, inda nyine yaje imbere nk'umugore utwite, ntabwo yavuze ko utwite, kubabuza imihango ntabwo yavuze ko utwite ijana ku ijana, kubyimba inda birumvikana twebuze ntabwo bivuga ko utwite rwose, inda neza imbere ikabyimba ntabwo yavuze ijana ku ijana ko utwite, ahubwo ni byiza kugana muganga akira ko nta kindi kiba cyabiteye, bishobora no kuguteza ibindi bibazo birimo nka kanseri nk'iriya nda y'urubura. Rero ni byiza ko twitwararika. Murakoze rero cyane, bino bimenyetso niba ubyibonyeho ugira amakenga ujye kwa muganga, muganga arebe ntuzemeze ijana ku ijana ko utwite cyangwa udatwite kugira ngo nawe utangire kwitegura. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, ndakomeza kubakangurira gukomeza mukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo n'izindi video tuzashyiraho muzazibone ku gihe. Bye bye. Muraho neza nanone, ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kuganira hamwe ku bimenyetso bishobora gutuma umugore yibeshya ko atwite. Birashoboka ko rero nawe waba warigeze kwibeshya ko utwite, cyangwa se akaba ari ibimenyetso n'ubu wibonaho bigatuma ukeka ko utwite.